oya ikindi classe nk'ubu ngubu yewe ndacyari ingaragu nshatse gushaka uriya mukobwa ngo agiye gushaka wa mukobwa ngo The Ben yakuriye amakariso siko byatangira kuvugwa ntabwo uriya mukobwa yakwemera. Reka guhita ushaka ntago yanyemera first of all kandi ari kukumva uretse gato mbere yuko aza kugira first of all reka nkubwite yakwemera. umve icyo nashaka kuvuga imbere yuko n'uwo mukobwa umuzamura na ese umukobwa mumukuye nigeze oya mvuze umukobwa okay ngo nyene wavuze ngo hageze nyiri ubwite nde ntawe nzi urumva reka mvuge umunota umwe gusa Godfather icyo nashaka kuvuga urumva iyi video afite umuntu ayirabishije amaso atayirabishije amaso y'umubiri yabesha amaso dufise urabona ko harimo iyo ni iyihe iyo video yantu je ndiko ndavuga kuri video ya Ben tutayirabishije ya okay reka mvuga umunota umwe sangira ibyo mvuga ntibijanye n'ibyo wateguye space yawe ariko go ahead ya niko navuga nti tuyirabishije video yabonetse tuyirabishije amaso nyamaso pana amaso y'umwuka kubera amaso y'umwuka kugira ibindi ariko turabishije amaso twege dufise atara y'umwuka urabona ko umuntu wese afise ukuntu yabonye ati ibiyinye is it true urabona ko ari ibintu bitangaje kandi nka twege turabavyeyi it was not appropriate ariko sikuvuga ngo ntawuzi what is behind gusa ico jewe no hanura nimba The Ben anyumva canke abafana biwe canke management yiwe kubera uriya ntabwo ari umuntu nkatwe n'umuhanzi is a public figure urumva ishobora kumudamejinga kubera ejo n'abavyeyi bavuga ati uyu muntu ejo twomwizera gute turungitse abana bacu baje kuraba concert y'ibintu nk'ivyo umuntu wese abantu basama ukuntu ibintu babiinterpreta so je numvaga yuko nimba hari aba management yiwe canke The Ben aza kumva space yawe Godfather je no muhanura yuko just abe brave azavuga ati there was nothing saying nuko byagenze biruta yuko nyiri ubwite ari uwo mukobwa ibyo aza kutubwira byose abantu bashaka kubifata akavuga ati ngine harabamwongereye harabamubwiye ati ntuje kuvuga gutyo ariko The Ben abivuze biratanga inguvu kubera ncampereza mvuga nti mugiye kuraba kwijambo son examples da Kagame avuze uwo munsi ku munota wa 31 amasegonda 5 yavuze ngo iyo abantu bakubwiye ibintu wisuzume wewe wenyene usubiye muhira wisuzume kubera iyo wisuzumye ntiwibesha hama ni wowe wamaze kwisuzuma umutima ukakongorera kubera umutima wawe ntuza kukubesha hama wowe ibintu bikosore so na The Ben ahari umutima we aze kwisuzuma umutima we ntuza kumubesha ivyo umutima umubwira hama nawe ugira twite gusa akavuga ati gutya na gutya bishobora guhindura ikintu kinini ku bavyeyi kwera hari ikintu wigeze kuvuga ngo hari bari abana bafite team basupportinga Ben abafana biwe bafite na WhatsApp group rero umuvyeyi acavuga ati turagushaka question mark akavuga ati ibi bintu nivyo abana bacu baba bari mu nuko bigenda so nico nashatse kuvuga mfete tugiye iryo jambo rya son example mugene mu byumve byavuze ikintu kinini cyane ati n'ibintu batuvuga kuri social media mugende mwenyene mu vyumvirize hama wisuzume hama wovuga uti ibi bintu bavuga kuri jewe nk'umuyobozi does it make sense what can I do to change it ni message nini bijanye nibi vyabaye kuri impuze mwakoze umva kubwire rero sibyo oya nuko ndavyumva Godfather sengira ivyo ndavuze does it make sense yego ariko nyine ibyo uvuze nuko byumva I have something to say about that ariko murakasa mutwe kabisa ntabwo ibintu byose ari umuntu bagomba kubivugaho ntabwo ibintu byose umuntu bagomba kubivugaho The Ben ni izina urimo kunyumva niyo mpamvu ubona abahanzi batagenda ku manywa abahanzi bagenda nijoro iyo wamaze kubaka izina wubaka izina ku buryo abantu bose baritungaho nta wundi hakindi kintu abantu bareba The Ben nakora ikosa no kugira ikintu avuga kuri ibi bintu nta cyabaye nta cyadanje
uti urebesheje na sinzi uravuze ngo urebesheje amaso nyobewe niba warebesheje amaso y'umwuka cyangwa warebesheje amaso y'umubiri. Nujya kureba amavideo yakozwe ibintu ukuntu byakozwe mwagiye murabifata. Reka nze mpamagare nyir'ubwite utumye menye mbabwira ko ari uriya mukobwa. Let me try my best hanyuma maze noneho ndatekereza namara gutanga opinion ye kuri ibi bintu murahita muceceka. Mwe mukore retweet kuri iyo foto nziza cyane y'abayobozi bacu guverinoma nshyashya yarahiye. Rukundo hi wayibonye ute? Rusagara hi kwa masaba. So mbere yuko uyu mwana aza rero twumvikana ikintu kimwe. Biri nta kintu cya grave cyabaye. Niko mbibona. Ariko biranashoboka ko ari ikintu cya grave. Nyir'ubwite araza avuga ati no ndabibona gutya. Byamba nabayambrasi cyangwa se there's nothing kubyumva. Chantal rero uti urashaka kugira ngo The Ben akore statement mureke kumushuka. Akore statement yiki? Uzi ko nta muhanzi uzongera nta cyamamare gisura nta ukorora. Ako mwabaye muti ubu koko nyuma y'ibindi byose ubu muravuze ngo hariya ishyano ryacitse umurizo. Uzi ko mushobora gutuma n'umudamu wa The Ben agira umutima mubi? Nuko mugere muri tweet bari gukora, mugere muri statement bari gukora. So mbere yuko nyir'ubwite agira icyo yivugira rero ndashaka mbabwire ngo calm down, mutuze, muceceke. None kambabazi nta muhanzi uzongera gukora indirimbo ko yashatse umugore. None ko njye mbona bakora bajya muri shooting, ko mbona bajya kuri stage, bagera kuri stage bakabyinisha abakobwa batari ababo. Ese kambazi mwabonye ibyo ntuza yakoze uriya mugodamu wari uri kumwe nawe? Mwabonye ibyabereye muri Kankigali aho Shiba yarari? Mwabibonye? Kambazi ikintu kimwe, muvuga ko buri munsi tunenga, uretse gushaka kuvuga ibintu nkuko muvuga ngo abantu bavuga ibintu biri negativity gusa. Ntimuri kuvuga ko The Ben agera Musanze yose yahagurutse ikazana imanika amaboko ngo The Ben abahereza autographe. Ko mutabivuga? Ko mutavuga ko The Ben agera Musanze ibyishimo byamusaze n'abafana be The Ben akiyambura isaha yari yambaye akayihereza abafana bakayitwara? Ntago mwabibonye? Ntimwabonye ko The Ben yafashe isaha ye ihenze? Irasa yigura amafaranga ngahe? Ko yivanyemo akayitanga? Ko mutabivuga? Ko Rema ari umubyeyi uriya muhanzikazi w'umugande ko yagiye kuri se mwari ukuntu azunguzaga ikibuno, yaragiye azunguza ikibuno agitsirita ku muntu. Ko mutari kubivuga birakwiye. Tugaruke muri Kankigali, ibintu bakoreye uriya mwana w'umusore mwabibonye? Ubu turi kuvugana ntago bamumenye ipine rimwe ntari kugendera kuri indi. Ntago mwabimenye? Umugandekazi yarasimbutse amwicaraho rimwe ararimena. Ndavuga ipine mutanyumva nabi. Ntabyo mwamenye? Ryaturitse da. Chantal ntabyo wamenye ko uriya mugabo azajya abyara igitsina kimwe cy'abana kubera rimwe barimeneyemo? Ndiseriye aya makuru ko mwiyiraga ntimwabimenye? Ntabwo byakorewe mu gitaramo cya Shiba ko mutavuze? Ariko mbega kuba umuhanzi, mbega uretse gato inkuru y'uko umwana w'umuhungu ipine rimwe baritoboye baryicayeho. Mwabirebye video umwana yahagurutse atera hari ukuntu nkunda kuba tukora ngo murakagenza kumwe, umwana yahagurutse agenza ukuguru kumwe kuri rimwe bari bamaze kurimena. Mwabibonye video ni muyinzanira n'abantu bayifite? Ntabyo mwabonye? The Ben ageze muri Musanze Range Rover y'umudamu yari yagiyemo, mwabibonye? Iraranje basimwe ya Pamela yari yuzuye. Amakuru mfite Pamela yarakajwe n'imodoka ye, ntabwo yigeze ibingibi byo n'ibyari bisanzwe. Imodoka ya Pamela baragiye barayizunguruka atanga ikintu bita autographe. Godfather reka ndakwishurire kuri ako kabazo. Ihangane gato ndangize. Birangira kwihangana bimunaniye n'ibyishimo. The Ben muzi ko akunda kurira. The Ben agira mu isi akarira. Uzi ko The Ben yarangije kubasinyira akicara amaze gutanga isaha gaturika akarira?
akavuga ati kubera emotion kubera ibyishimo urumva hanyuma ibyo byose ntago mushaka kubyumva ntimushaka kubireba muragira ngo noneho Chris ari ukuntu ari kubigoronzora akavuga ngo twe nk'amaso y'abafana ibyo twabonye nuvuga ngo ari kujya kuba nkafata ku mavuta ati banyarwanda ibyo twabonye biteye agahinda kavuga ntugize ngo kikire ati uzi ko twabonye twebwe amaso yacu ibyo yabonye none shata nawe urajura mwongereye ngo oya reka nivugire Godfather reka ndakwishyura uravuze ngo amaso y'umwuka twarebeje oya suko navuze reka kumpindura navuze nti umuntu amaso yacu ashaka kuba yatubeshe kandi nta muntu ariko aramwagiriza ico nshatse kuvuga uguca amazimwe siko mubivuga mu Kinyarwanda nico uri kurakora wewe kwereka wakoze space ni kubera hari ibintu biriko biravugwa kandi rero kugira ngo uca amazimwe Godfather nico gituma kubera iki yago tugaruka hahandi kubera iki yago bamuoblige yuko avuga agenda akagira statement akavuga yuko biriya bintu yavuze ngo abagogwe abantu bavyakiriye muri different context we ntabwo yavuze kugira ngo nico turiko turavuga is the same those are public figure hari ibintu biriko biravugwa kwereka wakoze space ya mangu ariko ntukavange ibintu bitavangika biravangika ama Godfather don't take side don't take side uretse gato ntukavange showbiz n'umuntu ufite ubujiji bukabije oya Godfather aho rero nawe ushizemo amarangamutima yago na The Ben they are on the same level ntabwo nkwemerera ntongeye no kuvuga n'iryo zina muri space ntukavange ibintu bidafite aho bihuriye hari ibintu biri sensitive ibintu birimo ubujiji n'ubwenge bw'ikimanza ushobora kuvugira mu bantu ugashaka kubihuza na showbiz urabutandukaniye hese nawe so twumvikane rero tugende gake mbere yuko ese ngo se account ari kumbwiremo kabyaramwe kanongera mamagare account iri hehe so tugende gakeya rero Godfather uri aho onye bica byerekana yuko wowe as a Godfather uri kurafata side isho niko turavuga bose they are public figure Godfather yago yaravuze nabi jambo ryara ngo haye the last warning urongera kuvuga iryo jambo ndakumanura kandi urabizi ndakubaha please ndagusabye ntongere kuvuga iryo jambo muri space thank you you know I do respect you ntiwongere tuvuge space tuzanye hano ndagusabye do not ntiwongere eze Godfather icyo navuze kitari cyo niki ngerega ndimo ndareba video yanyuze imbere ijambo rifite Chantal nakore unmute hanyuma Chantal nakumute ntiwongere kuvuga kirazira kikaziririzwa ahantu ndi kuvuga ijambo yako Chris murenzwe musonze mubombye mu kigitaka none se ndashaka kumva nyiri ubwite mukavuga ko ibyo avuga mudashaka kubyumva nyiri ubwite nde nyiri gukorerwa icyo gikorwa oya none se ko atari we wagikoze nawe uko yiyumvishe ni nkuko natwe twabibonye uriya ni second party ntango ari we watekereje se washyize mu bikorwa nta na byacitse keretse niba zakavuga ati iriya video si ukuri ni ibintu ba designinze bagiye muri Adobe bara designing iriya video ntango ari ukuri ntiyabayeho aho rwose biraba ari ukuri nawe si ikindi ari buvuge niki okay niki mwifuza mu by'ukuri ega nta byacitse nta Godfather nta byacitse nukuvuga ngo icyabayeho ndongera nsubiremo ibintu Ben ntango ari umuntu nkanjye cyangwa nkawe ni umuntu w'ikimenywa bose Ben ni umuntu umeze nka Vibes Cartel muri Jamaica Ben ni umuntu wa creating ikintu kikaba umuco muri societe Ben ni umuntu ushobora gutuma abantu bose bavuga ati ibigezweho nibi kuko tumufata nk'umuntu ufite discipline afite physical appearance nziza amaze igihe mu muziki afite background nziza igaragaramo discipline ibyo bintu byose ubu rero numvishe nuvuga ngo umuco urakuze icyo Ben yakora cyinspira abamuri inyuma cyinspira abahanzi bato cyinspira abandi bantu cyinspira Ben anatandukanyije urwego azwimo rutandukanye n'urwuriya mukobwa
ni ukuvuga ngo Ben imbere y'uriya mukobwa Ben agombye kuba ari umunyembaraga kurenza uriya mukobwa. Ibyo kuvuga ngo ni agashanga, niba ari shanga yari yambaye, niba ari iki shanga, nta muntu ujya uyibonesha amaso, yambarirwa imbere, nayo ni underwear. Ni nk'uko wari kuvuga ngo yari yambaye suvetoma y'ingwe ngo noneho turayitunganya. Icyabaye rero ni ikintu cyoroheje, simply. Ben nta byacitse, ahubwo uko kuvuga ngo muzanye undi dukomeje kubivugaho kugira gute nibyo bizana byacitse. Ninde wo koroshya ibi bintu rero? Ni Ben ubwe wo kwivugira ati bafana banjye, ibintu mwabonye Musanze nta kindi byari bigamije, ni ibintu nashidutse bibaye, ariko rwose niba bitaragaragaye neza muri sosiyete, murabizi ndi umukristo, murankunda ngira ikinyabupfura, ntimutekereze ko hari ikindi nari ngamije. Ariko ibintu byo kubisasira mwe mukajyaho ngo uriya yari umufana we, ngo wisiga amarange, ngo wagiye i Kampala, ngo wagiye i Bujumbura, wagiye he, byazana question ivuga ngo ese Ben ko yifotoranyije n'abakobwa bagera muri 24 kuri video zaturutse hariya, kuki uriya ari we yabikoreye wenyine? Gushyiraho ikiganza kumutunganyiriza iyo shanga nk'uko wabivuze shanga, ariko iyo shanga twe ntituyizi, ntango irebeshwa amaso, nayo ni underwear. So ibyo bindi rero rwose uwo bigiye kubyarira umusaruro n'umwe, uriya mukobwa niba yashaka kuba icyamamare, mu gihe gutuma yamamara rwose abantu bibaze ngo ninde, ariko uriya mukobwa brande yayigize mu gihe kitari munsi y'umwaka. Bagiye kujya babona ifoto bavuge ngo uyu si wa wundi wari kumwe na Ben akamukurura intuza, hari abazavuga ikariso, abazavuga iyo shanga yawe, hari abazavuga iki. Ni ukuvuga ngo uriya mukobwa niba ashaka kuba ikimenyo wa bose, brande yo yayibyaye, kuko ni nka kwa kundi waba ugenda ugahura n'inyenyeri ya David mu kiganza. Ariko mwifata Ben ngo mumugire umuntu nkanjye cyangwa nkawe, hanyuma ngo dusasire ibyabaye. Ni ukuvuga muri sanse 5 umuntu agira, umuntu wese yakwibeshya. Na Bibiliya iravuga ngo n'intungane bwira icumuye 7. Ibyabaye kuri The Ben rero reka njye mbifate nka accident, kuko nkunda The Ben, ariko mwiza n'ibintu ngo tubicurike ngo yango nta byacu. Icyabaye cyarabaye, n'ibiriya video koko ari ukuri. Godfather cyetse nunzanira abantu bavuga kuri ya video ari yacuzwe muri Adobe cyangwa bayeditinze, ikaba atari akaboko ka The Ben gakoze biri. Naho ibindi byose ngo umukobwa nyir'ubwitage kubaho ntacyo byamutwaye, none se ubundi yagiye hari yiteze ibyamutwaye. Naho umukobwa ni nk'uko ukuboko kwa marayika kwaba kwarimo kumukoraho. Ikindi niwe byungukiye, niba yarakeneye kumenyekana yamenyekanye. So ibyabaye rero Ben mujye mufata nka vibes cartel wo mu Rwanda, ni ikimenywa bose. Ben ni umuntu ufite abafana mu bantu bakuru, mu bana, mu bajene, mu bakristo, mu bapagani, ni umuntu ufite buri kimwe cyose. So kuvuga ngo isaha ye ntitwabivuze kuki isi niko iteye, ireba negative, ntireba ibi. Donc kuba hariya havutse inka si igisubizo, ahubwo kuba hapfuye inka niyo nkuru. Nuko nguko abanyamakuru izi social media ibiki zagize. Nuriya ama video yafatiwe hariya Ben yifotoranyije n'abakobwa bagera muri 28 n'abahungu utabara umubare, yasuhuje benshi, yagize gute. Ariko kariya tu wakaguyeho niwe nyine video ya tradinze. So none se uwo nyir'ubwitaraza tubwire ngo iki, ngo bankoze ifoto ngo ntacyo, ngo ntago natwawe, ngo sinikanze, ngo singewe. Uwo nyir'ubwite nyine niba ashaka ko tumwamamaza, muzane tumwamamaza. Oya, ikindi Klese, nk'ubu ngubu yewe ndacyari ingaragu, nshatse gushaka uriya mukobwa ngo agiye gushaka wa mukobwa ngo The Ben yakuriye amakariso, siko byatangira kuvugwa. Ntabwo uriya mukobwa yakwemera. Reka guhitusha. Ntabwo yanyemera. First of all, kandi ari kukumva uretse gato mbere yuko aza kugira, first of all reka nkubwite yakwemera. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, tugende gake. Hari ikintu kiri kumbabaza kurusha ibindi. Deja wowe uretse gato. Wowe ahantu uri kubyerekeza ndi kukumva, urimo kumva ahantu wabishyize naho wabyerekeje ndakumva, kuko uri kuvuga ngo urashaka kugira ngo hakorwe ubuvugizi ngo umwana w'umukobwa ngo yarahohotewe. Siko bimeze, siko numvisha kuvuga. Njyewe natatse aba influencer harimo Godfather, babona ko urumva umukobwa waryamanye n'umuhungu muri lodge runaka Pacifique Kampala, mujya mumwataka umustar, singiye kuvuga amazina, ntabwo ushaka ko tuvuga amazina, atabizanye, atari we wabibizaniriye, mukabikurikirana mukabimenya. Ndavuga ngo
buretse urabeshye cyane, ntabwo ibyo bintu njya mbikora Sanja. buretse Ntabwo njya nkora advocacy y'umuntu nyir'ubwite ntavuganye nawe. Aho ngaho nuza gusubira inyuma. Sanja yake mbwira uburetse gato. Iyo nyir'ubwite ntavuganye nawe ngerageza kwa approaching. Keretse mu minsi ya mbere. Ibu nabyibuka kuri case y'uriya mwana uramusura muturanyi wawe. Siko bimeze? Nekana uzi ko namwa approachinze niyo advocacy ya mbere nakoze. Uzi ko namuhamagaye ngashaka nimero ye nkamuhamagara nyiri kuvugwa. Ntabwo njya nkora ikosa ryo kuvuga ntaravugana na nyir'ubwite. Numva reka tugende gaho ngiye tumaranye imyaka myinshi hano bro. Wenda abandi ni bashasha banzi vuba cyangwa nawe bakuzi vuba, ariko ngiye tumaranye igihe kinini hano. Nushaka nyine nkubwira case ku yindi. Tugende kuri case y'uyu mwana. Noneho dufa uyu mwana mumukuremo nimumugire victime. Umwana ni umukobwa mukuru arengeje imyaka 18 arubashyitse. Tuvuge kuri video two kugarukamo ngo case ngo uyu mwana w'umukobwa oya mutajya gukoresha ijambo umwana abantu bakumva ko ari underage. Kabiri nimukoreshe ngo umukobwa mwumve ko hari icyakorewe uriya mukobwa. Twebwe turimo turavuga action yabaye muri video. Iriya video nta kintu cya danger. Nta kintu cya danger bitewe n'uwayikoze. Ariko se reka maze Sanja reka nkubaze. Sibyo? Reka nkubaze ikintu kimwe. Yego. Dufite twakoze advocacy ya Sandra Teta i Kampala. Yego. Ari mwamubajije? Urakoze genda gake. Ntago twari twamubajije. Yego. Ariko yari mu kaga tukabona. We yarangije avuze buretse gato. Nta hantu bihuriye. Buretse gato uravuga of course. Noneho azagenda baze Muhozi uko Muhozi yabikoze reaction. Azabibaze Rwanda yamuhaye tike y'ubuntu kugira ngo atahe. Ariko agize imbere itangazo buretse gato. Ibyo ngibyo dazemara. None se umuntu uremera ko umuntu ashobora kusanga muri situation akaba adakeneye kwitekerereza n'ashobora kumutekerereza. All right. N'uyu mukobwa rero uyu mukobwa nawe ntabwo akeneye kwitekereza, reka tumutekerereze kuri igitangaza. So rega tugaruke kuri scenario. Buretse gato tugaruke kuri scenario. Tandukanya umuntu waramenetse umutwe, tandukanya umuntu wari wakubise avirirana, warabibonye umutandukanye sibyo? N'ibintu bidafatika uretse amaranga batangiye kwita umwana w'umukobwa muri kwanko dushiraho ngo umwana wongere kumwita umwana cyo nikimwe kandi nanjye uko mbona ibintu ntago bibigira ukuri. Ba nyir'ubwite nibo babifitiye uko. Ngewe nabanje kubaza kare ndavuga ubundi mweretswe n'iki, mufite microscope mweretswe n'iki ko Ben yakururaga ikariso? Icyo cyari ikibazo cya mbere. Icyaka ndababwira ni maybe yamutunganyirizaga ikanzu, uwo ni ngewe nashyizemo maybe. Ariko ubu kuza ibintu tukabigira dramatic, ibi bintu bimaze niba ari icyumweru bivugwa, byabaye muri weekend, byabaye rya my dear. Nk'ibyo hano hari ibintu byinshi byabaye. Twabonye uriya mwana w'umuhungu muri weekend yashize mu gitaramo cya Shibu. Uriya mukobwa Godfather wavuze ngo yarasimbutse, ntabwo yasimbutse yikojeje muri rya gaca, aramanuka yidunda ku mwana w'umuhungu, yamwidunzeho nanjye numva ninjye ubabaye. Imana uriya mwana w'umuhungu imufashe ipine ribe ritamenetse nk'uko wabivuze. Oya ntacyo, reka dusaba Imana wenda kwa muganga niba ryanamenetse bashobora kuyobara ukuntu rijya riyoba barigarura mu mwanya wacu. Ariko like ubu buriya yemeranya cyane ipine iyo bikarigitamo mu mubiri imbere. Twajaga tubitubaho turi abana dukina kuri Rafiki bakari. Uyu mwana ni mukuru, amapine yari nk'ayikamyo. Komeza. Oya ntacyo urumva. Nukuvuga ngo nibyo ndemeranya n'abavuga ko Ben ni public figure whatever ko wenda hari ibyo atagomba gukora n'iki. Ibyo nabyo ndabyemera. Ariko se na kiriya yakoze murumva uburemere muri kubiha, mwumva ko none ngo agomba kujyamo n'ibyaha n'iki. Ibyo ni uburenganzira bwanyu, ntabwo nabubaka. Ariko nagongera nkasubira kuri wa murongo wo muri Bibiliya ngo yemwe bagaratiya b'abapfapfa ninde wabaroze, Imana ibagirire neza. Murakoze. Urakoze cyane. The Ben agera Musanze yapfuye kwinjira mu mujyi, atangira atanga autographe kuva ku wa mbere kugera hirya kugera aho yiyambuye isaka y'abafana yo kubera urukundo bari bamufitiye. Ibyo ngibyo ntawe ushaka kubireba. N'ibindi twose twagiye tureba, murebe performance yakoze, nubwo hari abantu imbarwa kuri imbere Burayi, hari abantu bake bashoboka, abantu bari bake.
murabura kuvuga ahubwo muvuga ko igitaramo cya Profinze bitewe n'abantu twabonye sinzi abantu muri iyi minsi niba bari he, ariko ntabwo simbizi uko bimeze, ibyo ntimuri kubivugaho ubu koko ubu tuvata ahangaha. So anyway simbizi, gusa ku ruhande rwanjye sibyo according none ikintu kinciye n'intege kurusha n'ibindi sanje kubyumve, ikintu kibabaje kikansha intege ni ukuntu mvuze ngo nyir'ubwite uriya mwana w'umukobwa reka nzaza aduhe verisiyo ye nka victime, muri kugira victime muvuze ngo iki? Ntimumwamaganye ngo ntimumukeneye, ngo bamaze kumufidinga ibyo agiye kuvuga. None se umwaka byaramwe, none se uzi ko muri babana mukuza umuntu kumurusha ukuntu yikunze, niyo mwamaganye nyir'ubwite wakoreye icyo kintu. Kresi uvuze ngo iki? Unani kaparaga nawe kaparaga ngo reka ntabwo dushaka uwo muntu, ngo mwamaze kumubwira ibyo ari buze kuvuga, reka tumuvugire. Mwabantu mwe, niba nta kindi, niba mutari kakandi kishe inyuma, murashaka iki? So the thing is, ku ruhande rwanjye uko mbibona, maybe wasanga n'uyu mwana w'umukobwa byamubangamiye akaza akavuga ko yabangamiwe. Aho ngaho n'uburenganzira bwo ati no ibyakuru si n'umwana ni mukuru, reka twumve abandi. Juste uraho, mbibutsa ko mbere yuko Juste afata ijambo, biravugwa ko i Kigali abantu 22 bafatiwe mu kabari, mu kabyiniro kabyiniramo inkumi zambaye ubusa buri. Inkuru yindi irenze iyi rukumva, mugende mujye kuyisoma ku gihe neza uko bavutse buri n'amashyanga bo ntayo bambaye. Muri kubyumva neza nkuko bavuye mu nda za ba nyina, murebe ngayo. Ariko bafashe furu bashira ku kabuno, baba bambaye nkuko bavutse. Ukagenda uri umugabo ukicara, dore abakobwa n'abakobwa ukicara, umukobwa akaza ahantu wicaye akamanika akaguru ku ntebe, urimo kumva, ukamureba mu mutwe unyuze hasi. Ibi turakangarana. Polisi iravuga ati iyi si imico y'u Rwanda, bayorana n'abari bajemo bose batwara mu igororero. Iyo ni inkuru iriho, reka dukomeze. Juste ya mbere. Urakoze Godfather. Nibura reka nanjye ngireho igitekerezo ntanga, ntabwo ndi buze gutinda, ariko ngewe reka mvuge yuko ku giti cyanjye ndi kumwe n'abantu babona ko ibyo The Ben yakoze nta byacitse birimo. Ahubwo ndi kwibaza abantu b'ubu ngubu mwabaye iki? Umuntu asigaye yambarira ikariso hejuru y'ikanzu, ko numva abantu bavuga ngo The Ben yakuruye ikariso, iriya kariso yarayambariye hejuru y'ikanzu. Kuki batareba icyo yakuriye ahubwo bagashaka kureba ikirimo imbere? So ndibaza mu by'ukuri kuba The Ben afashe umufana we agafata ikanzu ye bihuriye hehe no kuba yakuriye ikariso? Mu by'ukuri ntabwo numva neza impamvu abantu bahise batekereza ikariso kurusha gutekereza ikanzu, kuko ariyo twarebaga yafashe. So rero niba abantu basigaye bambarira amakariso hejuru y'amakanzu, byanancanze cyane. Icya kabiri ni ukuvuga ngo ko hari igihe umuntu wenda ugasanga nk'umusaza aramukanyije n'umwana amunoshe hano mu bikenyerero, uwo musaza nawe aba ari uburaya afite. So hari utuntu abantu bakunda gukora bashaka nko gushimisha bafani zibe. Hari nese iyo umuntu akirigisa umuntu aba afite uburaya, aba yamusambanyije. So ngibaza rero hari ibyo abantu bashaka kuremereza bitewe n'inyungu zabo bwite, bagashaka kubigira ibibazo bitakagombye kuba ari ikibazo. Ku giti cyanjye iyo The Ben azamurira iriya kanzu akagera ku ikariso, nari kuvuga ngo yakuriye ikariso, ariko kugeza iyi sange mbona ko The Ben yakuriye ikanzu kurusha uko bavuga ngo yakuriye ikariso. Iriya kariso sinzi aho bari kuyikura. Rero hari abantu bakenera views, hari abantu bakenera gushaka ibibazo aho bitari kubw'impamvu zabo. Hari n'abashaka gukora ubuvugizi bita ngo bari gukora ubuvugizi, kandi kuri bo we ari inyungu zabo, bashaka gutwika, bashaka followers, bashaka izo uko abantu bakurikira amaspace yabo. Mu by'ukuri rero ntabwo abantu bakwiye kujya bafata ibintu ngo babigire umutwaro n'ibitari umutwaro, ahubwo bakagombye kureba mbese bamubajije nyir'ubwite arababwira ko The Ben yamukuriye ikariso cyangwa yakuriye ikanzu. Icya kabiri, byamubangamiye cyangwa ntibyamubangamiye? Nusanga byamubangamiye ukora ubwo buvugizi, ariko kwicara ukareba n'ibihishwe n'ibiri inyuma y'amakanzu mukajya kubizana, ku giti cyanjye numva atari ubunyangamugayo. Murakoze cyane.
thank you very much. So gahunda na mpamvu y'iyi space ntabwo twagomba gukora iyi space, ariko nuko numvaga ngiye ku ruhande rwanjye ubu ngubu ni impamvu ngiyewe reka nze nkubwire reka na Sanjake ndimo natekereza ngiye ko ari comment ndi gushyira kuri ibi bintu. Ngiyewe kuri ibi bintu nifashe, impamvu nifashe ni iyi ngiyi. Nyir'ubwite numvaga ari ugomba kugira ikintu avuga, ariko anatanda ubwo mwamaganye ibyo yagombaga kuvuga atarabivuga, mukavuga ko bamaze kumujundikisha. Nkatekereza niba uriya ari umwana bagomba kubwira ibyo avuga. umufana wisiga amarangi se. uretse gato ya Sanja, ibyo uriya mukobwa niba mwamaze kuvuga, ngiyewe ku ruhande rwanjye numvaga ndavuga nti uyu mukobwa batangiye kuvuga ko yahohotewe cyangwa yakorewe ibitari byo, reka mushake wavuge verisiyo ye. Mwa bantu mwe mumwamaganye ataravuga, muti ni umufana nta kintu aza kutubwira, ntabwo tumushaka, turashaka The Ben, ariko siko muri bitangaza. So hagati aho ngaho rero njye sindi buze ngaho ngo mvuge ngo umukobwa ntabwo yabangamiwe ntarumva ikiva mu kanwa ke, nta nubwo ndi buzanga mvuge ngo ntacyo byamutwaye ntarumva ibiva mu kanwa ke. Twumvikane ikintu kimwe rero, nyir'ubwite ataragira ikintu avuga, ndinde winjira muri feelings z'umuntu. Tugaruke gatoya, uremeranya n'ibyo Fata ku mavuta yavuze? Sinjya ndeba Fata Wacanye uyu muriro akavuga ati ni mundebere The Ben, abafeministe muri he. The Ben afashe intoki azinjira mu ikariso, ari gushaka kumukoramo, intoki zimukoze mu gitsina, nuko yabivuze. sinjya ndeba Fata ku mavuta, n'ukuri ntabyo ndabona ibyo bintu. Urumva ibyo bintu ukuntu bibabaje, nibyo abantu wera bafashe barapostinga. So wajye kureba ku ruhande rumwe, ntabwo ushobora guca igikuba ngo ucane umuriro kuriya nurangiza ngo tuze kugendera kuri ibyo bintu. Ibyo bintu ese ko numvise umugabo bita Justin Ingogo, ni gute umuntu akora ku ikanzu mukavuga ko ari gukurura ibiri imbere, ati mubibona gute? Wowe watubwiye ko ngo ni ibiki ariho akurura. twumvikana ikintu kimwe, nta ariko se gukurura byita iki? Uravuga gukururuka byita iki? Iyo uvuze gukurura yakuruye iki? Video rege iragaragara, ntugire ngo ni ibintu twumvise cyangwa tweretswe mu mwuka, ni video irahari. wakoze none se wabonye yakuriye ikariso cyangwa yakuriye ikanzu? yamenye uri ni gitangaza. Reka muhoza Ngire ngo ni iki, ngo ntabwo ari ikariso, ngo ni iki? muhoza ijya mbere ijambo ni ryawe. Murakoze. Njye ntabwo nifuza kuvuga yuko gufata uruhande k'umukobwa wenda yarenganyijwe cyangwa atarenganyije, cyangwa wenda The Ben yabikoze nkana cyangwa atabikoze nkana nkana cyangwa atabikoze nkana. Ikintu twareba bigaragara gute muri sosiyete? Urakoze cyane. Ese nicyo kintu cy'ingenzi twareba twese, bigaragara neza muri sosiyete. Ese abana batoya bari kuzamuka azifuza kujya kuri stage, nawe yifuze kubikora? Turabona yakoze biriya, nimba yakoze biriya iriya video igatrendinga bigeze hariya, ndi mwana mutoya we ibintu azakora bishobora kuzaba birenze biriya. Ndi mu bantu bashobora kurwanya, ndi mu bantu barwanya kuba iriya video itagakozwe muri bwa buryo muri public, kurenza uko wenda nakataka wenda ngo The Ben cyangwa umukobwa ngo ntari ngo video ntabwo yabangamiwe cyangwa yarabangamiwe. Muri Kigali warayibonye yo kwashiba, warayibonye? Narayibonye. Nta byose ni kimwe, zose njye nazibonye. Ibyo uramudamu wakoze ubukwe, uyu nguyu w'umugandekazi wari waje kuririmba na The Ben, ibyo yakoze warabibonye? Narabibonye arimo arabyina amanukira ku muhungu ari hasi, amufata amuzamura mu njyewe ndi mu bantu babirwanya, nibafunge stage rero. None se niba uretse gato, niba umuhanda azajya kuri space ntasure, umuhanda agiye kuri space ntiyinyeganyeze, bajya kuri space bambaye amapingu nako kuri stage, ntabwo twumvikana ikintu kimwe. Ntabwo njyewe navuze gutya tugendane gato, nabavuze nti akora igikurira video, byari kuba byiza munayivuze nk'uko iri, mukashyiraho comment nk'uko iri, ariko kubifata mukagenda mukabigira numiwe koko. Soza ntaguca mu ijambo.
njyewe ikintu navuze buriya nashatse kuvuga The Ben wenda niwe wamenya ngo yabikoze mu buhe buryo. Twese dushobora kubisobanura mu buryo butandukanye. N'umukobwa wenda ashobora kuba atarazi wenda icyo umuhungu agambiriye. Ibyo ngiye ndi kuvuga, atazi ibyo The Ben yari agambiriye, kandi The Ben wenda avuga ati wenda nabonye Jupiter itamukwira neza, ndayimanura, nabikoze muri ubu buryo, ariko ntibyakoraho wenda ibyo abantu babonye, kandi buri muntu wese yabisobanura uko yabibonye. Dufata dushobora kubisobanura uko yabibonye, nanjye nkasobanura uko nabibonye, na Jean Jacques akabisobanura uko yabibonye. Buri wese uri hano afite uko yabibonye, ariko harimo bashobora guhuza mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Njyewe ikintu ndiho mvuga nakarwanyije ni ukurwanya ko iriya videwo yagakorewe mu ruhame bikorerwa umwana w'umukobwa. Murakoze, n'ibyo nashaka kuvuga. urakoze cyane. Gusa nyine mwarangiza ngo Godfather nzabiyereke, ndabakunda ariko mbatinya kubi, ntabwo nzigera mbiyereka n'aka na gato. Mbega ikiremwa muntu ko muri akasa mutwe. None reka tukomeze. Livine urahari? Okay, ndahari. fatiraho. Bo ubu rero ukuntu ibintu bimeze, Abakeneye kumva hari umukobwa mu mpego ahedi, niba mutabi kandi niba mugifite ya matarite yo kumva ko bamujudikishije mumbwire. Komeza. oya njyewe ndi tayari yuko wamuzana akabivuga. Hari undi muntu naganiriye nawe mu kanya, ibintu abisobanuraho, ari n'umukobwa, aravuga ati se biriya ni ibisanzwe, n'ubundi nawe nanjye ubwanjye ndi umukobwa nkafata mugenzi wanjye kuriya, nshobora kumva kiriya kintu nkakoraho kugira ngo numve ibyo ari byo. Biriya ni ibintu bisanzwe ku bakobwa, nuko hari twebwe twashatse kubigira birebire, cyangwa bariya abasesenguzi bashatse kubigira big deal. Nahoze mbwira niba ari Jean Jacques niba ari nde kuri kuvuga ngo ari gukora ubuvugizi ngo ari kumukorera umukobwa, kandi umukobwa nta kintu bavuganyeho. Utanga ubuvugizi ku muntu utabigusabye cyangwa utabanje kumubaza niba kuko akeneye ubuvugizi. Yego nibyo byaramubabaje, bishobora kubabaza abandi bantu, sosiyete, nubwo umukobwa ngo atabishaka, ariko mbere yuko ukora ubuvugizi namubwiye nti ugomba kubanza ukavugana na nyir'ubwite, urishuwa ko ubwo buvugizi abukeneye. Ubundi se nyine ntuzi ibijya mbere. Ndumva Godfather bakubajije ibibazo bijyanye n'ibyo nuko wahise ugenda cya gihe, ariko ntago ibyo bintu bibaho. Rero icyo ngiye nshyigikira nuko amuzana mugani, hanyuma akabyisobanurira akabivuga. Abantu benshi barimo hano baraza kumva uko ibintu bimeze, bareke kwijundika uwo The Ben, bareke no gukomeza kuvuga ngo ibibi, ngo niba hari n'abavuze nuko wenda mutabashije kubyumva, hari n'abavuze barasesengura bakavuga ati biriya bintu The Ben yabikoze abishaka kugira ngo hagire ikintu habe content ngo kubera iriya ndirimbo ya Sikosa yagombaga gusohoka. Ndumva ahubwo yagombaga no gusohoka uyu munsi, niko bari bavuze, sinzi impamvu itarasohoka, ariko niko bamwe hari babivuze bakavuga ati yabikoze abishaka, ashaka content, kubera ko n'ubundi kariya kantu niko konyine kafashwe, hanyuma niko kari kugenda gatrendinga hirya no hino. Ariko ibyo bintu njye ntabwo mbyemera nk'aho ari ibyo The Ben ko ngo ari we wabishakaga kubikora. Biriya ni ibintu nyine bisanzwe, njye nabifashe nk'ibintu bisanzwe, no mu misesengurire ko nabibona. Like nk'umuntu w'icyamamare cyangwa uzwi, n'ubundi muzi ko akunda kugendana n'aba bodyguard rimwe na rimwe, ushobora kwibaza se ubundi nubwo yari umufana cyangwa se muzi, iki kintu kiri kujomba cyangwa kimeze gutya ni igiki? Ushobora nyine kugira amatsiko nabyo akagomba kubimenya. Ni icyo ngicyo rero cyabaye. Ntabwo twavuga ko ari uko atamwizeye, ariko ugomba nabwo kubiteganya ukavuga uti se niba akoze ku kintu akumva bisa nkaho bimujombye cyangwa akumva ni ibintu bidasanzwe, kuba yabifataho kuko mukomeza kubisobanura, n'ubundi ntabwo yigeze arebaho ngo avuge ngo ni ibiki, yashatse kumva gusa ibyo ari byo. Ikibazo kiba ku mukobwa, ahubwo wahise wibaza ahita amureba agira ngo arebe se umuntu ibyo ari gukora ari kundeba, abyitayeho, bimeze bite. Nawe rero bisa nkaho bimutushije, aratuza, ariko
biriya bintu ni ibintu yamurebye agiye bisanzwe gusa kumusezera aravuga ati "Birewe ni wowe kubera iki kuko ufite ubwanwa eh, bwiza ntabwo uriya mukobwa yigeze amureba kuko yamukozeho yarebye zero foto aravuga ati "Ko ni wowe twifotoranije ariko se ntiwabo reka nkubaze Meddy ubwo aherutse i Kigali wabonye umukobwa waje akamuririraho akamuryama akamwigaraguraho none se mugani biriya si ibintu none byo ko bisanzwe mutabivuze kandi uriya yaragiye kuryama ku mugabo w'umugore yaje akamuryamaho akamwigaraguraho akarira akabura umwuka sha si ibyo urakoze se cyane sha ibi ngibi mu by'ukuri umuhanzi ntitujya tubabona ntimwibuka uwagiye gusanga The Ben akahwera akabuza mu modoka agasiribanga aba bahanzi ko tuzi abakobwa babapfira bakagenda bakabasarira ko bo mutajya mubivuga so rero reka nta sayidi ndi bufate aya masaha nta comment ndi buze gushyira kuri ibi bintu ngiyewe icyo nashakaga numvaga nyir'ubwite yagira icyo avuga ariko mumuteye amabuye ataravuga abe Yes sir. itegeko riravugaho iki Itegeko rero icyo ribivugaho Mhm, hari principle yitwa right to stand mhm, standing mu kigereki bagita locus standi ni mhm. ukuvuga uwagiriwe icyaha niwe wenyine icyo gihe ugaragaza ikirego cyangwa se ko atishimiye ibyamukorewe ku muntu ufite capacity we wenyine niwe ushobora kuvuga ngo nababaye cyangwa sinababaye noneho igitangaje abantu babizamuye bashobora gusanga hari umuturage uri gutwika ishyamba bakitambukira bashobora gusanga hari uri kwangiza ibidukikije bakitambukira n'ibindi byinshi Yego byangiritse bagaceceka none se iryo tegeko none dusomeye abeka nkubaze iryo tegeko dusomeye ko najya ari inkubita ikibando ku muntu wasinzongere gukora advocacy ndabigira nte gukora advocacy no gushora ikirego biratandukanye kandi dutandukanye ibintu hari amadegre ibyaha bigira ku buryo ushobora kuvuga ati ni felony ni crime yabayeho buriya hari umutoza watozaga Spain y'abagore ku munyamategeko mugenzi wawe acuritse intoki ubwo turafata ibihe tureka ibihe uyu ni umurefisite barefisite nyine ntibyacitse ashobora kuvuga gutya akabona ko byabaye ikibazo ariko abatinganyi baza abatinganyi rwose ni beza mu bareke rwose bajya nyine bakora utuntu tuta free outdated bo bureke wenda nkomeza aho ngaho kuko urabona iyo abantu bamwe yafashe uruhande rwe n'undi afata urwe biba byiza ko abantu buri wese amenya uruhande ahagazemo kandi akarudefanda neza nawe ibyo avuga ndabyemera nta kibazo uzasanga ibibazo aho biri siho babishakira aho ibisubizo biri siho bayibonera rero ntabwo ari Claudine wenyine n'abantu benshi bameze ko muri make ahangaha kubuza umwana kuba yavuga ngo ibyabaye that was just a courtesy yamfasheho hari ukuntu ufata umuntu ku rutugu cyangwa ku mugongo ukamushishira ukuntu ukasa n'umwagaza ushobora guhobera umuntu hari uburyo yabikozemo ntekereza ko iriya ni subconscious The Ben yabikoranye urumva ni subconscious yabikoranye nta yindi intention yari afite uko byamera kose umukobwa wavuze ngo yankozeho ambwira n'utundi tugambo urumva kandi ikigaragara usesengura n'akavideo hari utuntu umukobwa ashatse kumubwira undi nawe ashaka kumwereka yuko nta kibazo nk'aho abari abantu baziranye cyangwa se amubwira ati twifotoza indi cyangwa se simbizi ureze gusesengura neza ako kavideo muri make abantu bishakiraho ibibazo bitari iyo locus standi uwo mukobwa niwe ufite uburenganzira bwonyine bwo kuba yavuga ati njyewe rwose ndabona narabaye sexual assaulted noneho akaba aribwo abantu babihera kuko ahangaha ni ugushakisha nyine tu debate zitari ngombwa rimwe na rimwe ariko hari umutoza wafashe umukobwa watsinze ibitego I think byinshi Spain yatwaye igikombe aramufata aramugundira aranamusoma urumva icyo gihe byari bigize icyaha kuko no mutoza bamusabye kwegura ndetse n'uwari ukuriye federation
areguzwa kuko nyine yari yahohotewe byaragaragaraga rwose, ariko hariya ntabwo ntekereza yuko, kandi n'uwo mukobwa nawe ubwe yahise avuga yuko uwo mutoza we yamuhohoteye. So uwo mukobwa mumuhe amahirwe agira icyo abitangazaho, hanyuma je numva ari aho ngaho abantu hagera kuko ni ugukereya nyine gusa amapolemike atari Okay, ngombwa. thank you so much. Urakoze cyane. DJ Kabizi. Yego murakoze nanjye kumpa ijambo. Nanjye ikintu nshaka kuvuga nyine biriya bintu nyine nta birenze, ntabwo mbona ko ari ibintu byo gukabiriza ku buryo abantu bazajya babura uko bisanzura ngo nuko ngo imbuga zihari ibiki n'ibiki. The Ben nta kosa yakoze man, umukobwa yari afite urugwiro na The Ben afite urugwiro. Ibi tujye tureka gukabiriza ibintu man, mujye mureka abantu bishime enjoying life, muzatuma abantu bitinya ku buryo n'ubutaha n'abandi bakobwa bazajya banga gusaba ifoto The Ben hejuru y'ubuginga bwa social media. Ni ikintu nshaka kuvuga. Murakoze. Thank you so much. Urabanguye kabisa. MC Gift. Muraho neza. Bakomeye. Nje ikintu nashakaga kuvuga, iriya video nayirebye ndanayisesengura, ni ukuvuga ngo bahuriye kuri stage. The Ben ni umuntu ukomeye, hanyuma uriya mukobwa iyo ugiye kureba yinjira hari ahantu bajya kwifotoreza ameze nkaho iriya kanzu atari yiteguye neza, agenda ari kuyimanura ukuntu. Hanyuma urebye ukuntu yari ameze, asa n'uwari ufite pressure yo kumva ko atari kubyumva neza ukuntu nyine agiye kwifotoranya n'umuntu w'icyamamare. Noneho The Ben muri uko nguko umukobwa yari arimo agenda azamura imyenda yimanura ayitunganya, The Ben amunyuza inyuma akaboko. Hanyuma ushobora gusanga wenda cya mbere ni nka kuriya kuntu umuntu ajya mu bantu benshi wenda atazamuye ikora ry'ishati cyangwa se arizamuye. Urabizi abantu bakuru iyo ugiye ikora rihagaze hari igihe umuntu mukuru ahita gufata akarimanura akaritunganya neza. Rero nawe ashobora kuba yaramukozeho, kandi urabona The Ben uretse no kuba ari icyamamare ni umuntu uri associable cyane. Ukurikije izina afite nyine uba ubona iyo ahuye n'umuntu ubuzima bwe asa nkaho yabucishije bugufi ukuntu. Rero ntekereza ko Ni utari kumwumva? aracitse, sinzi ukuntu bicitse. Shore. Yewe. MC Gift Sigaba yakasa mutwe. acitse nk'uri mu buvizwe, kandi yavugaga ibintu binyura abantu benshi. Nguwo arahari avuze. Turanyumva? Muranyumva noneho? Turakumva. Sanja kusiga uri rutwitsi. Uzi abantu bari kugenda muri vuvinze koko? Oya, ndavuze acitse nk'umuntu uri mu buvizwe kandi ari kuvuga ibintu bikunyura. Komeza ntabwo binyura gute? Senganye muri ibintu nta side mfite. Komeza Gift we. Yego, icyo narindi kuvuga noneho ashobora kuba yaracishije akaboko inyuma kumva wenda nko ku myenda bitameze neza cyane, ko nta nubwo bari bitaye ko hari umuntu uri kubafata ari amashusho. Rero niba warebye muri video neza, umukobwa asa n'uwanatunguwe cyane, ari kwibaza ati se burya icyamamare gishobora no kunkoraho kikaba cyantunganyiriza. Umukobwa yabaye nk'utunguwe cyane, ariko nanone ntabwo yatunguwe no kuba yumiwe. Nimba mwitegereje video neza, yatunguwe nk'umuntu wishimye. Ni icyo ngicyo nifuzaga kubivugaho. Hanyuma iyi video nayibonye bwa mbere mbona afata ku mavuta ari kuvuga ibintu bitigeze binyura amatwi yanjye. Navuga ngo hari abantu muri ino social media cyangwa se muri ino showbiz bashaka kugira ngo bakoreshe uko bashoboye kose barebe ibintu biri negative, kandi nyine muri ino si abantu bari bo bose usanga ikintu kiri negative. Nk'ubu ngubu The Ben azi Musanze nari mpari, uretse ko ntagiye mu gitaramo, ariko bari kuzenguruka uriya mujyi wa Musanze nari mpari. Abanza kwangana network yawe. Okay. Uri gucika ukagenda ukavaho ukagaruka. So Sanja. Yeah.
Mhm. Dufite iminota ingahe kuko ndatekereza ngewe ipapa sinari mfite byantwaye umwanya ariko mubitesheje agaciro nta kindi narenzaho. ntago twabyumva wabikora gusa njyewe ntago uko ntumva ibintu uko abandi bose So babyumva nta kindi nakora rero, so watanga point hanyuma nkanagira wowe ushobora kumuzana akabwira ndababaye abantu gusa. bakumva urumva gusa icyo nashaka kubwira abantu analize ibi ni byo bintu yose inshuti wafunga mic yawe yo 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 kandi ibi biwerewere byize kuri buruse ya leta shanga abangaba ngo nibo bazaba abayobozi b'ejo basaza. uwo nguwo uri kuvuga yo yareka nkivugira cyangwa agakomeza akaba muri yo mic hari umuntu uri kuvuga urumva gutya kuba yewe ntabyumva ntabyakira nkumva ko yateguwe ntabwo ariko Livine yabyumva ntabwo ariko Claudine wenda yabyumva cyangwa Muhoza cyangwa Cedric wamuzana akavuga abantu bakiyumvira noneho akaza nyine akiyandagaza hano ibyo abantu babonye bakaba bati wari unyuzwe mama numvise bamwe bavuga ngo yashinzwe izo ni propaganda zo kudashanga ngo aze ngo kuri kugaragare nta kibazo reka kuvuga ntabwo umva bubu ntabwo ari ukwiyandagaza reka nkubwire ko atari ukwiyandagaza uramutse uvuze ukuri ku ibintu biri ariko ubundi reka nkwereke ntunazamuke ntabwo ibintu ari byiza mani reka propaganda zawe sinzi icyo ugambiriye ariko nta propaganda bro njye ndi kuvuga ngiye ko mbyumva iyo kuko bamwe bari kuvuga niba utangiye guharasinga nyiri uwo uri kuvugira niba utangiye gukanga unaharasinga uwo uvuga uri gukorera ubuvugizi ubwo urumva uri nta muntu ndi gukorera ubuvugizi n'umwe stay right there kandi nkwibutse ko uyu mukobwa she's my fiance by the way urumva navuye ha niba ari fiance akaba yaranyuzwe n'ibyo yakorewe urumva kandi ngaho komeza tanga point yawe ngire numve reka nange point yanjye wamuzana akavuga njye ntabwo ndi hano kugira ngo muharasinge sindi hano kugira ngo musebye kandi aribyo umaze kumukorera umaze kumubwira ngo ntabwo aza kwiyandagaza hano ngo naze yiyandagaze mani ntabwo aya magambo ari meza yewe ku giti cyanjye namugira inama yo kwicecekera n'ubundi bikagenda kuriya byageze erega ntabwo turi kwataka umukobwa kuko umukobwa we nibyo yakorewe ndetse n'azadura ngo iriya ni photoshop bakoze ngaho ariko video nyayo biba byarabaye urumva niba byarabaye twe turataka umusitari kuko uyu mukobwa we ntabwo tumuzi tuzi umusitari w'umuririmbyi dukunda waba warakoze ibintu ari wakagombye kuba intangarugero agakora ikintu nka kiriya muri public ni nayo mpamvu cyagiye twatakaga wa wundi bitaga bamwitaga ndi muri bakoraga ibintu bya fashion twahirwa tumwe ati video zawe wataye ku karubanda ubutinganyi bwawe yongeyeho mu byumba it's okay ariko ntukabizana n'uzi kubibliye hano kavuga ati nanjye byarancitse urumva uyu mukobwa nawe ntabwo yagiye yari yiteguye ko baza kuzakurura amashanga cyangwa baza gukura ibyo bakuruye yagiye yari yishimiye umuntu afana ibyamubayeho yewe ndataka umusitari ntabwo nataka uyu mukobwa please urakoze cyane byose ntabwo ari we turi kwataka umusitari watinyutse gukora ikintu nka kiriya ni kubitekereza ariko nyine demo uri kugira ibintu nose wataka mu kanya ntabwo ari uvuze ngo umukobwa batangiye kumukorera bullying ngo ahantu hose ibintu byose bari kuzamura of course kandi ikindi cyanyuma numvise ko nuza ngo The Ben yakoze statement kandi muri kuvuga ngo nta makosa yakoze statement asaba imbabazi yasabye imbabazi ziki iyo statement iri he genda ujye kureba ku mbuga ziwe numvise mu kanya kuri space ngo The Ben amaze gukora statement niba yakoze statement y'amakosa atakoze wayikurikiye ayo ndakurikira niyo mpamvu ndi kuvuga ndi kumva ariko muhungu wanjye ariko Sanja namereje nanjye indi timu nanjye yamereje kugira ngo mwatake eko si ibyo bintu mu bikure by'amatimu kuko ari ibintu bitari byiza kuri ubu yaba ari nka coach Gaël Karomba wakoze ikintu nka kiriya coach Gaël ni umuntu wanjye ubu ngubu coach Gaël ni sheri shushu urumva icyo mbakundira hano muraza ibyo kandi uzi ko muraza hano mugakora ibintu mwagize mukabyitirira abantu reka nkubaze ikintu kimwe Sanja iyo musepera mugafatana mukabashye nge ibintu namaganyera Kinzeyimana umunsi yazanye ibintu bya team BB timu B na timu B urabyibuka
sinamwamaganye hano ese nakora ni follow nanjye mfata subscription naramushyire kuri account ye nyikuraho urukumva ahubwo uzampamagare ngohereze umuceri uzabona icyo kumwatakisha heruka urukunyumva ntabwo nshobora yaramuhemukiye byatari uburetse urukumva uravuze uzampamagare ngohereze umuceri we ubone ibyo uzajya umwatakisha neza n'igisambo urukumva icyo nkubwira kuki nama nubwo muvuga ngo turasenya cyangwa abantu bakora ibintu bitari byo sinamwamaganye hano bira bintu bya team B na B sinabyifuzaga reka nze nkubwire Sanja twaba umuntu adashaka amahane do you think ko ibi bintu byapfuye kuba byo kugira ngo Coach Gaël yiyunge na Debeni there is some people behind them behind that stuff reka nkubaze iyo mudushinja gusenya ntabwo ngiyewe nakoze ibishoboka nkaguriza Debeni na Bruce Melody muri space imwe what's wrong with you people kubera iki mujya mureba ibintu bibi ibintu byiza umuntu yakoze ntimubivuge kubera iki amaso areba ibibi gusa muzi effort biba byatwaye umuntu kugira ngo mpurize Debeni na Bruce Melody muri space imwe Godfather wait a second don't you think ko uretse gato ibintu bibi uretse gato tugende gato by'amatimu ntabwo mbyita nituye tuvuga ibi bintu niba ari ibintu namaganye kuva ku munota wa mbere ntifuza n'uyu munsi ntifuza urebe space twakoze ejo ntabwo nge nifuza amakimbirane ari hagati y'abatipe b'abasore kandi aribo bahagarariye industry hari ubundi babikora ntabwo bashobora gukora kicking nk'iya Alkiba na Diamond kandi bari abatipe babikora mu buryo bwo gucuruza twebwe ntabwo babikora mu buryo bwo gucuruza bikora mu buryo buri real bikaba urwango rwa nyarwo which is bad narahagurutse kuva ku munota wa mbere ibintu byamagana ntabwo Bruce Melody ndamukunda Debeni ndamukunda kuko nkunda ibikorwa byabo none niba umuntu ashobora gukora effort agakora ibishoboka barananiwe guhurira muri biro ya minister yarabamagaye baranga banga kuhahurira bombi babiri ngo bicarane ku ntebe imwe baganire nkagerageza tukabahuriza muri space imwe you don't want to talk about that abantu baraza bakavuga ati uyu uramwanga uyu uramukunda so tuve kuri icyo ngicyo ko muvuga ko reka ndangize kuri iki kintu urarangiza rya rigiye wahereye uvuga ntabwo uri kunshamo ntabwo ikintu rero ndashaka kugira ngo ntimwongere gutanga example yo kuvuga ngo reka mbabaze ikintu kimwe ko muvuga ngo yaza reba igihe wahereva ngo yaza ko ari Coach Gaël ni wowe nzamura isukari by the way muri iyi case y'indirimbo nandi kuye side reka mbaze muri iyi ndirimbo ya case muri iyi case y'indirimbo ya Kade nafashe iyi side nagiye ku side y'ukuri yari aba Gaël bako Kigali hano barafite ukuri ntabwo waza ngufata umukozi wanjye umutware ugiye kumukoresha n'indangiza mufatira imyanzuro muze mu nyanjame nandi kuri side ya Gaël mwarabibonye nubwo bitari yimbitse nabifite uko nabitwaye ariko se byatumye butavuga ngo banyishyuye nose umuntu agiye gukora iki cyese umuntu naziba agacece kantiyongere kuvuga erega uretse gato ko mutavuze ngo Godfather wabaye loyo mukavuga ko nishyuwe ariko ibyo ni nanjye ubikubwira ko baguhaye amafaranga ntimushobotse kabisa nta n'undi muntu ubikubwira ni bose so ikintu kiriho twe twemera ko ikintu kiriho nk'ibi ngibi twe twibuka ko Debeni ni umuntu wubatse urugo vuba my friend murangiriza ishusho ye kandi nta kintu kizima muri gufata ikintu kakira makikajya hariya byaste muri gufata ibintu biri mugashaka kubigira sensitive bitari sensitive mureke kubangamira umuntu ibi bintu ntabwo uyu mukobwa yo bibangamira twari kubonera hariya umuntu wese ushyira mu gaciro iyi video uretse abantu muri gushaka kuyatsaho umuriro ngiye ku ruhande rwanjye uko mbibona urimo kunyumva nta hohotera ryahabaye urimo kumva yego uko twizeze tubyumvikane nk'ukuntu bishobora kuvuga ati okay ariko uburyo biri gutwarwa urimo kumva ngewe ibi bintu ku buryo bitewe n'ukuntu zifata ku mavuta yabivuze niwo watangiye gusakaza bino bintu sibyo gufata ku mavuta ariko na Debeni urabizi ukuntu babaye ibi umuntu kuza kuvuga biriya bintu agacana umuriro abantu bagafata ari amavideo ngo Debeni ngo afashe umukobwa ngo amukozamo intoki ngo akuramo ikariso ngo yinjize intoki mu gitsina ugenda wumva video ibyo bintu mu by'ukuri umuntu uri buze kumva ko ashobora kubikoramo MP3 biraza kugaragara bite none tukamubaze biriya bintu mwakabaye uretse gato sinigeze mbona umuntu wamagana ari amagambo y'ibihuha arimo gusenya sinigeze mbona umuntu yamagana ni muyamagane nayo yafata ku mavuta yafata ndikubwira ngiye sinyankurikirana ngiye fata ku mavuta kubera ko nsubiye ibyo byose ari ibintu by'ibinyoma kuva yatubeshya album itabaho n'uwo munsi nahise mwese nzongera tukivuye aho ngaho rero ikintu navuga kimwe urukumva cyo twemera ko ibintu uyu mukobwa ni umuntu uri addict kandi ntekereza ko sintekereza ko yabigizeho ikibazo ku buryo
ku buryo twakabaye tuzi turanga tuvuga ati ansuje umuntu que wateye c'est fou umukobwa nywa amazi dore rwaye c'est fou maze nsozo kugira ngo Cedric nawe avuge njye ibintu bya timu simbyanga timu B timu wati arohe that shit ntabwo njye mbyanga njyewe nemera ko biriya bintu bishusha entertainment kugira timu Bruce kugira timu Ben ni ibintu bisanzwe kandi iriya nta fair play iba muri music bro nta fair play iba muri music ngo dukore ngo nuza music amicale no ni miziki ni competition bigomba kubaho hagomba kubaho competition toujours hagati y'abo bantu nuko mujya mushaka kubigira kivandimwe ngo ntabwo byari bikwiye no biriya bigomba kubaho muri music nabyo bishusha ibintu ntabwo bagiye njyewe nkubwire ko kubona coach Gaël na The Ben begerana ntabwo nishimiye ko ntabwo nashakaga ko bibaho nashaka ko biguma kuri hakabaho iriya competition The Ben agakora cyane ashaka kubaruta nabo bagakora cyane bashaka kumuruta njye ibyo bintu bigenda bimeranye muri music iyo competition ya Alikiba niyo mba nkeneye kuba ahantu hose urumva Bebe Cool Bobby Wine Chameleone Bobby Wine nibyo bintu bishusha music uri kumva naho ibintu byo gushaka ngo buvandimwe ngo bari bakwiye bicarana mu biki bakore business urumva ntihazagira uzica undi ntihazagira uzarogesha undi ngo amwice ariko music ikomeze kuri ibyo ngibyo kuvuga ngo The Ben ngo ashobora gufata abantu be ngo ba influencer be bazajya bamuvugira nimba ndi kubacokoza ariko genda bizi ko biriya bintu birubaka kurusha uko bisenya ababifata mu rwego rwo gusenya ngo Godfather ku ruhande rwa The Ben The Bruce nawe agashaka abadumba ni ibintu biri normal ibyo tuba turi gukora rero biba biri gushusha ntuzi uyu mwana w'umukobwa ahubwo naze hano tujye kureba ntuzi ko afite YouTube channel tukore subscribe kuri YouTube channel yamenyekanye yabaye umustar nuko byamubaye wenda byatumye aba umustar muri circumstance atashakaga mu bintu byamugwiririye bikaba ariko naze hano avuge tubwire YouTube channel yiwe tugende tumufollowing tuzajye tureba n'ibiganiro byo yakora murakoze okay so ikintu kimwe iyo ni imyumvire yawe cyangwa ni kubona showbiz ariko wagira barabahanze inama bakajya bareka kubifata ngo babyegereze umutima bari nabibyaza umusaruro ari abantu babibyaza umusaruro byaba ari bizima ariko ntabwo ibyo ngibyo babibyaza umusaruro ahubwo bisenya imitima y'abantu bo mu miryango yabo njye niyo mpamvu mbyamagana kuko according yuko bakoresha biriya bintu biraza bikaba binini bikagenda bikafectinga imiryango biba biri real bitandukanye wowe n'ibindi ubona urimo kumva bitandukana n'ukuntu bibona njye niyo mpamvu mbyamagana ntashaka izi beef ntabwo zubaka ntabwo zibagirira inyungu urukumva amakanya ko ngiye kugenda hari wakuzirika hano wagenda aha ubwo reka mvuge nta wanziritse gusa nakamanzi ndagushuhuje Godfather ntacimusi ijambo ngaho umufataraho nibwo baraye barakoze buri ibintu ndi kubona hano nge biri fani ni byiza ubundi The Ben ni umuhanzi mugari noneho duriya mukobwa nawe ku ruhare rwe ni umuntu mukuru ku buryo ki tutaza ngo tubafate tubashwanyaguze uko tubonye cyangwa se tubavuga uko tubonye ngewe ukuntu mbyumva ku ruhare rwa The Ben muri showbiz yatumye showbiz ishyuha that's good ariko noneho nitujya kureba kuri personal life ye twese turabizi nk'umuntu nimba hano hari abantu bubatse buri ikibazo twebwe turi kuvuga hano ugiye mu mutima wa Pamela niho uzi ukuri yakubwira aho twese kuza hano tukavuga ngo kote ngo team B ngo bavuze ngo nabaye muted by the host ngaho da komeza sinzi uko byagenze arizi komeza nayo ndi kuvuga nti urebye The Ben n'umuhanzi mugari ariko tugarutse ku ruhare rwa The Ben muri personal life ikibazo ntabwo ari twe twakagombye kukigira hanini ikibazo gifitwe na Pamela buri ugiye kureba mu mutima wa Pamela niwe wagira ibyo akubwira kuri kote positive cyangwa kote negative ariko tugarutse mu buzima bwa showbiz irashyushye nicyo tuba dukeneye kubona mwese twari kuba turi hano ahubwo The Ben nabona n'akandi gashya akora yongera agakore ibyo sasa ajya byimenyera we na Pamela ubwo bafite ukuntu babivugana naho ntihagire umuntu uza hano ngo avuge ati ngo hari uri kuri kote Bruce kote The Ben njye mbona ari showbiz hasigaye ikindi mureke turye show cyane ikindi abandi ubwo ngubwo umukobwa bamwamaganye bati umukobwa rero so reka nze nkubwire mwana wanjye igumira aho hasi wiyumvire ariko nakubwira ko we tuzi utimazi